hari umwarimu wagize atya ngo umukobwa ari kumwaka miliyoni ebyiri kugira ngo amuviraho. Byagenze bite mwarimu? Ati ni ukuri kw'Imana, reka tubare nk'indaya basi ko buri munsi nkubarira ibihumbi icumi. Ngafite amakuru ko aho akora hari umwarimu yahateye inda naho ukana umwarimu kazi nawe arashaka kuza muri urwo rugo akabana n'umusore. Niba ari wakunda undi yamutumaga hamwanze uyamutumaga ashaka igitsina kandi yarakizanaga. Umusore umuriro yacanye nawote uretse mubaze arashaka miliyoni ebyiri rero arashaka ebyiri ngo ibyo kumubaranga ibihumbi cumi nk'indaya ngo ntayakakira iminsi umunani noneho bimaze kuba cumi n'itatu. Mbese umukobwa waje bwa mbere bagahita bagira ubwo ni iki ko nta handi batari baragize? Umuntu wahuye bwa mbere akamuha se urumva atari umunyabuntu wo gashoboka? Ntanihagarareho na gake byibura amubwira atereka sinkwemye ariko ubutaha. Muhima Investment Company MIC ngaha mu izingiro ry'ubukungu. Uti gute rero ngwino bakugurisha inyubako z'ubucuruzi, ibiro na za apartema, ubundi faranga ritangire kwisukira nyiwawe. Ukimara kugura inzu yawe uhita uhabwa icyangombwa cy'uwo mutungo uhereye ku mafaranga miliyoni makumyabiri. Uraza ugahitamo umuryango ushaka, ubundi ukishyura kashi bitihise, bakaguhuza na banki ikaguha inguzanyo mu buryo bwihuse. Ku yandi makuru mwagana sosiyete ishinzwe kugurisha Leo Limited cyangwa se mugahamagara kuri 0794 41645 no kuri 0794 41391. Ngakaga karagwira. Hajya nuhe mugani baca ngiye wikururiye ikintu kikakubaho? Iyo wikururiye nyirakazi ihamagarira umanika agati wicaye se benaho. Aha, umanika agati wicaye yose wumve akazi ihamagarira yose n'iki cyangwa inkubisi ya ningira yigirira ngo byarahindutse nabyumva nyikaregeya ngo niba ngo ni umuzunguzi w'igikoma ngakimenaho nyine ngo byarahindutse kubera ko urumva ngo ibintu ariko mu buzima hari inkuru iri kuvugwa nubwo tutayivugira ariko hari inkuru iri kuvugwa mu buzima mu bijyanye n'ibyorezo. Muze kuyikurura neza ntabwo inzego zayo ziri kwemera kugira icyo zivuga ariko hari ibintu biri gusirikira ibihara by'inkende. Oya yego. Ubwo reka ndashaka ko tunyura muri ino nkuru. Hari umwarimu wagize atya ngo umukobwa ari kumwaka miliyoni ebyiri kugira ngo amuviraho. Byagenze bite mwarimu? Ati ni ukuri kw'Imana, reka tubare nk'indaya basi ko buri munsi nkubarira ibihumbi icumi. Mwarimu ati reka tubare nk'indaya basi kadukubite na karikire twumve. Amajoro umunani ndaguha ibihumbi mirongo inani. Umukobwa ati aragushutse demiliyosore n'iziki muri make ngo yanamuteye nini wetse wumve yamuteye inda mu by'umwihariko kuko bitangira. Wumve uko bitangira, umukobwa yarakamwara mu miliyoni ebyiri z'amafaranga y'u Rwanda kugira ngo ave mu nzu ye. Umve, umwarimu wigisha muri rimwe mu mashuri abanza yizaniye umukobwa mu nzu, none ubu ari kumwaka miliyoni ebyiri. Iminsi ibaye cumi n'ibiri umwarimu wigisha muri imwe, ubu ngubu ni uwa cumi na gatatu, umwarimu wigisha muri rimwe mu mashuri ribanza ryo mu murenge wa Busasamana, ubwo banze kurivuga kugira ngo uyu mwarimu ataboneka cyane mu karere ka Nyanza. Iminsi cumi n'ibiri rero ngamaranye n'umukobwa mu nzu, ariko akavuga ko atamwishimiye. Inshuti z'uriya musore zabwiye ikinyamakuru Umuseke ko aho yiga muri kaminuza ko aho yiga muri kaminuza dore ko yiga anakora urumva mwarimu yabanaga mu nzu n'umuhungu iyo yabaga yagiye ku ishuri, none uwo muhungu aza kumurangira mushiki we. Ukabubana n'umuhungu wiga muri kaminuza iyo wagiye kwiga, ariko ubundi usanzwe ufite n'akazi bimwe twitaga nko ku mama muri kaminuza twajyaga tumama gutyo. Hanyuma akabana n'umusore ntabwo yatari ko mfite sisita mwiza kamukubita nk'ifoto ati ibyo babyita pasi muri ino minsi agatanga pasi yamusishiki wawe bari abantu bazigaba byaroroshye ibintu ubu. Ariko bo buriya niba yamubonyeho imico myiza kandi anamubonamo ejo hazaza nk'umusore wiyubaha ukuntu tububanye nagushyingira tu. Ariko uzi ukuntu abasore bitonda bakunda guhura n'ibibazo, abasore bitonda no uzi n'impamvu ariko mwizirikaho nuko aziko ari inyangamugayo yazi ko ari ikigabo cy'ikirayi abaranagiye kera nawe ngo uwo mwarimu yatangiye kumutereta niko kumusaba kuza kumusura bwa mbere araza birangira kwa kundi
umva nawe ku nshuro ya mbere bararyamana arataha si wumva hari akantu arataha ubyumvise muri uku kwezi kwa Nzeri rero nabwo wa mwarimu yasabye wa mukobwa kuza kumureba mukobwa araza umunsi wa mbere bararyamana maze mwarimu amusaba asaburiya mukobwa gutaha maze umukobwa aramubwira ngo nabe yanditse ntabe ariko naba muretse azataha bukeye urumva bukeye mwarimu amusabye gutaha ati reka sintaha nararongowe byararangiye mwarimu namubwira ko ataritegura ku byo kuba yarongora bityo yaba agiye iwabo mu karere ka Nyaruguru mukobwa nate naho najya dore ko wanteye inda gituma mwarimu gitangira gutera ubona umunsi wa kabiri naho najya dore ko wanteye inda ibyo bintu mu biretse yamuteye inda ryari bamenyaniye hehe ryari ryari inda kitagiye situasiyo sinyiciyemo ko yahawe pasi yahawe pasi umukobwa akamusaba ati ngwino usure ku munsi wa mbere bamusubiye bakaryamana umukobwa agataha ku nshuro ya kabiri arongera amusaba ngo waje ukagaruka ku nsura noneho bararyamana umunsi wa mbere urashira umusore aramubwira ati taha umukobwa ati ntaho najya nararongowe abafeministi ntibantunga agatoki ariko buri umukobwa ukwemera ko muryamana ku nshuro ya mbere ya mbere ariko mukino mu buzima umukobwa ubikwemerera cyane kuri ko Imana uwo mukobwa bafite ikibazo uwo mukobwa basanzwe abasanzwe ibintu bimenyereye none se wowe muhuye wowe musanzwe nari mvuze nta abafeministi ni mpamvu nari mbanje kwisegura nanjye ubu ngundi mu maskinist umva se reka nkubwire uzi se erega abagabo birazwi ko kwihangana hari igihe akenshi biratunanira kandi wowe biranagurutse ariko ubundi ka ubwo nina kutihangana ubifite umukobwa cyangwa impamvu ubundi umukobwa ku munsi wa mbere abagomba kukuzirika akakunira abakobwa bagita imuzirika umunsi wa mbere ujye mu muzirika urumva ahubwo noneho reka nkubwire uyu mukobwa yaje yaramubaza erega amakuru ayafite kuri musaza we ikindi uyu muhungu ikigaragara ko ni inyangamugayo kuko abahungu bitonda nyine bari hambo akenshi bahura n'ibyo bibazo kuko umuhungu umenyereye kuzana abakobwa buri munsi abasimburanye nta mukobwa ujye umwizirikaho ubwo uwo mukobwa yavuze ati umugabo n'uyu agereranyije n'abandi bahungu yajya agasura cyane kandi afite akazi abandi narabasuraga nagaruka nkasanga hari ay'undi uyu ukahasanga inkweto nkaza njye gukora isuku ya twa dukoresho twandagaya hari uko n'abakobwa muri Kigali guhengera utanahari mutanavuganye ukajya kubona ukabona ageze kuri geti wawe agakingurirwa nande huye n'ubufunguzo abaza hangurubika aba yararutwaye cyangwa aza hurubika cyangwa se niba ari muri weekend abizi neza ko muri weekend udakora ari guhagusanga noneho iyo ari umuhungu w'ikirara asanga uwo muhungu yararanye undi mukobwa icyo gihe uwo mukobwa ahita agucikaho ubwo rero uwo mukobwa hari igihe yajyaga azagasanga mwarimu yibereye wenyine ari kwirebera agafilimu akavuga ati uyu ni umugabo umusaza yamubwiye ati ndaba nihugiye ati kuko Jide njya musura weekend nkahita nsanga yazanye undi ati nuko nagiye mbavaho umva rero ko umukobwa byakomeje umukobwa mu gukomeza kwinangira mwarimu yarabyutse urumva ni ku munsi wa kabiri bararanye umukobwa ati regaho ntanteye n'inda umukobwa mu gukomeza kwinangira mwarimu yarabyutse noneho agiye ku kazi asaba wa mukobwa ko yabyuka akajya guhaha ku gasantere icyo gihe mwarimu arafunga barajyana ku gasantere maze mwarimu asigira urufunguzo wa mukobwa rutari rwo agira ngo abone uko amucika agaterekanza kubitirwa ikiwani uwo mujama we byari byagenze bite kugira ngo umukobwa yageze ku nzu asubiyeyo afunga abona biranze telefone ya mwarimu yanga gucamo maze umukobwa ahita amusanga ku kazi mu rwego rwo kugira ngo bagenzi be ba mwarimu batabimenya wa muhungu ahitamo urufunguzo akiranya abuna rwose narwibeshyeho nanjye hari undi muntu nzi bajyaga basanga ku kazi tashize iminsi umunani bakibana mwarimu bimaze kumurenga yaje guhamagara inshuti ze n'inzego z'ubuyobozi muri kariya gace azibwira ibyamubayeho nabyo umukobwa maze we avuga ko ntaho yajya yarongowe byarangiye ndetse yamaze no kumutera inda maze abo bantu bababwira ko umuntu abana bamubwira ko umuntu abana n'uwo yishimiye nta mpamvu yo kubana n'undi ku gahato yego ibyo byabasanze ati umukobwa rero ntago wabana n'umuntu utakwishimiye basanze yaramuteye inda nese umuntu wese wateye inda murabana wese wateye inda azajya kwihambira ku we mwabana ku gahato hari uwigutera se utabishaka keretse yagufashe ku ngufu
hanyuma mwarimu yavuze ko ngo nindaya ati nge ntago mbyumva n'amafaranga ari kunyaka nindaya bayihonga yemera ku munsi mu minsi yemera ku minsi 8 amaze akwiye kumubara amafaranga 10,000 ya buri munsi yose hamwe akamuha amafaranga 80,000 mukobwa ati ayo sinayemera keretse ampaye amafaranga 2,000,000 nibwo nagenda Miliyoni ebyiri z'amake z'amazimbabwe ariko z'amanyarwanda cyangwa z'amakongo mwarimu yamwijeje ko yemeye ayo mafaranga 80,000 n'ubundi akomeza akazakomeza kumufasha ahariho hose ariko batiteguye gushinga urugo kandi ngo niyitegura neza azamurongora mu buryo buzwe ariko umukobwa ntiyabikozwa umwarimu yakomeje kubana nawe urumva nyuma ya misi 8 akomeza kubana nawe abo bakorana ku kazi babwiye ikinyamakuru Umuseke ko hashira akanya akumva bakumva araririmbye ngo bigire nte ko yanze gutaha ngo iki sai uri kutubeshya ibyo muri inkuru biye ko nanyinde kwisoma nsigaze mwarimu ari kumwe n'abandi basore mwarimu yakomeje kubana nawe abo bakorana ku kazi babwiye Umuseke ko hashira akanya ukumva araririmbye indirimbo irimo amagambo agira ati mbigire nte ko yanze gutaha umwarimu yaje kwigira inama yo kujya kwirarira ku nshuti y'umusore icyo gihe umugore arara amushakisha abwira abantu ko yabuze umugabo we maze abandi bahamagara uwo mugabo mu gicuku baramuhamagara bamubwira ko nubwo yihaye gutinzu ari kuri ya mukobwa nagira icyaba aba abiryozwa maze uwo mwarimu yitwikira igicuku arataha niko kuryamana mu nzu bose bacumbitsemo kiziritse kumuhora asubirayo nyine arongera bararyama amakuru yizewe agera kuri iki kinyamakuru avuga ko uyu mukobwa wiziritse kuri uyu mwarimu afite amakuru ko hari umwarimu kazi bakorana yateye inda akaba ashaka kumwirukana kugira none ngo arashaka kumwirukana kugira ngo mwarimu kazi yicoke mu iyo nzu nawe uriya mwarimu kazi yumvise kuri ya mukobwa yasabye nyina kugurisha isambu maze bakabaha amafaranga ngo bagure ibikoresho byo mu nzu ariko mwarimu kazi nawe akabwira mwarimu ko amafaranga nawe ayafite mwarimu akifuza ko uwo mukobwa yamuvira mu rugo uyu mukobwa uri kwigira ku musore gutya yabwiye iwabo ati mugurisha utuntu ugiye mu nzu n'amafaranga ngo ibikoresho nararongowe mpibirongorano muzaze no muzaze mwarimu kazi yarabyumvise ati sheri nanjye amafaranga ariko burya ndayafite urimo verisi ebyiri niyo ngiyo nyine ni amakuru y'ikinyamakuru gifite ni amakuru y'ikinyamakuru ndi kubona ngo umuhungu yaragiye ibintu byose arabitunda bimaramo mu nzu komeza nyine uriya mwana ukoze yumvise ko aha hari amakuru kandi ikinyamakuru gifite cyakiriye ko uriya mwarimu kuri uyu wa 26 nzeri ejo yavuye ku ishuri yigishaho aza mu rugo avuga ko agiye kwimuka maze umukobwa ntiyamwemerera baheraho bararwana gusa mwarimu hakaba amakuru ko yashatse kuva mu karere ka Nyanza ahunga uriya mukobwa ariko ntabwo bikanga kumva ko yahita atakazi nari mfite gahunda ya movie ariko nyivuyemo guhera uyu munsi kuko umukobwa bavuga ko nta aho azajya bazajyana kuko yifuza ko umugore we kuko yanatewe inda ubusanzwe umukobwa asanzwe ko uwa mukobwa asanzwe ko ubucuruzi buciriritse ahacuruza ibintu bitandukanye birimo n'inzoga yaje yamaramaje kare agace ntagira arangira se mwarimo atuye mavuga ko mu gitondo cy'uko 26 mwarimo hamwe n'abandi basori baje kuri moto bamwe bagera aho uwo mukobwa baramufata baramukomeza abandi bajya mu nzu bakuramo ibintu barabipakira kuri moto umukobwa yagerageje kubi yakavuza induru ariko abandi bamubera ibamba ibintu byari mu nzu uriya mwarimu yakodeshaga yabimazemo hafi ya byose ahita anakinga urugi atwara urufunguzo yurira moto aragenda uwo mukobwa amusiga hanze amakuru avuga ko hari inzego z'ubuyobozi zagiyeho zisanga uwo mukobwa ameze nk'uwanegekaye bariya basore bamushwaratuye inzara inzego zimugira inama yo kujya gutanga ikirego kuri RIB umukobwa avuga ko atazaho umugabo aherereye gusa ngo akagira icyizere ko kumubona bizamuzaho yigisha kuko akora hazwi ndetse n'akazi akora karazwi uyu mwarimu we ntagiye gutakaze
ashano ko kagura uyu mare mu muryango wo gutaka umugabo ari kutakaze kubera izo mpamvu barunje bari kigwari ezundi yahamya mu byarimo gukemura mu kibazo kwa mwiziritse arabigira wamugira ihe nama shada wenda nje sindashaka nyine wamugira nk'ihe nama tibasi gerageze iyi nama urebe ki mwarimu se mwarimu nabwo undi yabyishije kugira ngo akemure ibibazo hatabaye kuba hari ikintu cyatumatakazi cyangwa ati cyubahiro aka kibaro cyo kiri mu nzira zo gutaka mwarimu dore ikibazo yagize ni kimwe mwarimu yabaye uwinyanza oya yaza kubumva neza n'agace oya umva ikintu cyatse ku ndundi mukunda wawe ndi murere oya ncatse mu kongo ari iyo ntara iryo jara iryo rara ushobora kubura iri hakikare ikureho utaratubabaza ndariyo cyatse ikintu ncatse kimwe iyo mwarimo aza kuba impamvu navuze ngo yabaye w'inyanza nimvuze ngo yabaye kwa kari munara iyo abari w'inyamirambo inyamirambo se ntabwo abafitse n'amabwire aba yarabwiye umukobwa ati shiri ati wowe tuzu ubundi uri rukanzwa niki hanyuma ati tuzu ahubwo akagenda akamugurira n'igitenge hanyuma ubundi akazamubwira nko kwa gatandatu muri weekend akamubwira tuzi n'ikindi tujye kugisenya hanyuma hanyuma akamutayo hanyuma oya ntamuteye hanyuma nyine nubwo gikera kugera hanyuma bya bintu byo mu nzu bakabipakira batarinze kuza ngo baje guhambira umuntu banamushikoratura y'indajya no rero mwarimo ari ku kazi Rumari murashukana. Harimo ari ku kazi w'imushuko. Umutego no ku kazi. Murashukana ariko ibintu bari bivugishije by'intara yatsiriye. Imuhanga reka twigire imuhanga. Abaganda bamaze imyaka ibiri badahabwa gahimbaza musiki. Hari umugabo bamaze musiki batamuhimbaje ubwo hari ikibazo yagira. Musiki ntahembwa. Ngo ni ibintu bimenyerewe. Musiki ntahembwa. Guhimba uyu musiki arahembwa ariko se umusiki guhimbaza umusiki ni ugukora iki mu kinyarwanda ubundi neza tureke ibindi byose n'amarangamutima umuntu yaseye tubifate mu bamuhembye n'agahimbaza ni ibintu bishimisha umusiki icyo rero imbaraga yatakaje ubuse bwitangiye agize adakoreye igihembo gashyireho nako adakoreye igihembo ntabwo mbizi ugahimbaza umusiki nuko utakoreye igihembo mumvuga ariko yiki itari yongi yemo ni inyishu y'akazi gihwanishwa n'akazi niko rero gahimbaza musiki mu bisanzwe uze kubyumva neza niko gahimbaza musiki kubera ko yaseye nyine baramuhimbaza ariko iki kibazo cy'agahimbaza musiki ni uko wabo akabiye bakaguha uruhu batarwaye ntiwaburana hari ntuze hari sarari hari agahimbaza musiki n'ubundi kaza rimwe mu mwaka rimwe yego rimwe mu mwaka ticyazi amezi cumi n'abiri nkagotwa rimwe kuguha agahimbaza musiki akenshi usanga mu bigo byinshi bya leta bahemba ukwezi kwa cumi na gatatu nyine ni ikibazo ndabyumva ariko si ikibazo kigihangayikisha erega ukurikije inkuru ngo ntabwo banza ariko gashobora gutera umwuka mubi mu bakozi yego nyine ubundi umuntu wagashyizeho nk'uko Benedicte yakoreye ka kandi bwavuga ngo abarimu bagire nubwo kaba karagarutse mu yindi sura ariko nibyo bizi bamwe baganga n'abaforomo bavuga ko imyaka ibiri ishize badahabwa amafaranga gukora akazi ngo ntabwo atangwa mu mpera za buri mwaka erega uribuka ko tugiye turi muri park hari umuyobozi w'ibitaro wavuze ngo erega ngo kugatanga ni nk'ikisi ngo biterwa n'uko diregiteri w'ibitaro yabishatse ngo arabanza akareba niba ikigo nta bibazo gifite nyine urumva ko amafaranga ubundi yagahimbaza musiki nubwo ashobora kuba ari ahantu ateganyijwe ariko si ya mafaranga wavuga ngo ari fixed ngo n'ubundi ngo turabizi ngo ntagahimbaza musiki n'ubundi hari amafaranga ashobora gukoreshwa ibindi ako gahimbaza musiki bakakihorera ariko mwabyumvikanyeho n'abagomba kugahabwa bakabyemeza nimukomeze iyi nkuru murasanga ntabwo turi muri iyi nkuru neza cyane turimo turarebera ku ruhande muri rusange ni ingenero agahimbaza musiki katabonetse hari ikibazo byatera umuntu yaguhembye ariko asanzwe akaguha arakumenyesha aba yarakumenyereje nabi niko nawe asanzwe akaguha uba umeze nk'aho usanzwe ukishyuza n'ubundi rero ni mu gihe haje n'impinduka muba mukwiye kubiganira kuko nawe mu byo bapanga baranabije n'agahimbaza musiki nako bagapangira uba wakabari nicyo kibi uwo bantu bamaze imyaka ibiri bakabarira bamaze imyaka ibiri bakabarira bamwe bakoze kuvuga tuvuga ko mu mwaka wa mbere kataje reka iyo nkuru tujye tunayegeza no ku mpamvu yo kugahimbaza musiki ngo impamvu katatanga ariko agahimbaza musiki si nkemerage kitwa performance bonus baha buri mukozi wo muri serivisi z'ubuzima bano bayaheruka mu mwaka wa 2021-2022 bivuga ngo bamwe mu bantu bakozi nabo mu bigo nderabuzima ibitaro byose n'ibitaro bya Kabgayi n'ibya Nyabikenke yego
bavuga ko ubwo ni centre de santé araha bibitaro ngo amafaranga bavuga ko hari ukozi watanze umusaruro ushimishije buri mwaka bakavuga ko azamuka cyangwa akamanuka bitewe n'urwego umukozi abarizwamo umwe muri we yagize ati abayobozi b'ibitaro bahabwa atambukanye n'aya abaforomo n'abaforomokazi kandi bakayahabwa na leta bitewe n'amanota babonye mu mpera z'umwaka bakayahabwa nande na leta mugenzi we avuga ko uwabonye amanota hasi ari hasi ya 70 ntayahabwa niho mubarimu nawe ahubwo ashobora no gusezererwa mu kazi ati ntabwo tuzi impamvu yatumye tutabona ayo mafaranga kuko mu tundi turere barayaboye abantu babongeza salari ukajya ubarengereza nako gahibaza musiki byarateganya urumva atari leta yatanga se byarateganya amafaranga rega leta itanga ni ayacu leta ntabwo hari abantu bakora muri serivisi tuvugishije ukuri amafaranga baho uzabahimbaza musiki kanikubye gatatu security apparatus sinarije ibana umuyobozi mukuru w'ibitaro bya Kabgayi ni Dr Muvunyi Jean Baptiste avuga ko babanje gutinda kubikora bitewe n'umukozi umwe wakoraga mu bindi bitaro wahawe amanota atishimira oya iyo mpamvu umukozi umwe asagatuma abandi badahemba oya ikibazo twari twatangiye gushakira tugihengekera ntabwo umukozi ni nka ya mpamvu ya nyirakanaka ati ubu twamaze gutegura lisiti y'abagomba kuyahabwa tumaze kuyohereza ku karere dutegereje ko bayatanga mu myaka ibiri umukozi umwe urumva ngo harimo amakimbirane ubundi ni ndukemura amakimbirane Dr Muvunyi avuga ko uyu mukozi bamusimbutse bakorera bagenzi be bandi ubwo muhuza kare kose bibi bitanu binonije none se bagenzi bandi barabakoreho barayabona urumva lisiti ngo yagiye ku karere kwa Jacqueline Kaitare ni Kaitare none se ikintu nibaza kubera icyo abo bandi batari bahagahimbaza musiki kabo hanyuma uyu nguyu agasigara akemura ibibazo byiwe urumva n'umuyobozi w'ibitaro byamara gukemuka sibyo nawe akayahabwa basanga n'ubundi ayo manota yarahawe ari munsi ya 70 kubera ko koko atapafunze neza ntayahabwe ariko abandi bayahawe umuyobozi w'ibitaro rero ngo umunyamakuru umuyobozi mukuru w'ibitaro bya Nyabikenke we bagerageje kumuvugisha ni Dr Nkikabahizi Fulgence ese bamugana raporo yarangiye umunyamabwiriza yamubuze kandi Eliza bimuhanga umuyobozi w'akarere wungirije bamuhanga rero yitwa Mugabo Gilbert yabwiye Umuseke ko nta makuru yari afite kuri abo bakozi batarabona amafaranga yabo ariko uyu muntu ashinzwe ibintu by'ubuzima visi meya sosiyali n'ubushinzwe by'ubuzima mu kanwa ngo nta n'amakuru afite ubwo nari isiti ko abo bakozi batarabona amafaranga yabo tugiye kubikurikirana iki kibazo ndaza kukibaza menye impamvu yego ariko ku ruhande rumwe hari igihe byashoboka bataratanze izo raporo ngo zimugere abo ni abakozi yavugaga ngo mutegereze amaraporo hari igihe n'impapuro ziguma muri santaraliya none se ubundi n'impapuro bajyana cyangwa n'imeri bohereza impapuro ibintu bya leta n'impapuro nubwo byaba birimo imeri ariko bigira supplement ibintu by'imeri ushobora ngo yaheze mu kirere bigenda bifite ibipapuro bicumi reka nkubwire ibi bintu byo muri leta kubera ko hazanyuramo n'umugenzuzi w'imari ya leta bigomba kuba nyine bifite buri kantu kose impapuro ntagaza kureba mu mashini umwanya ntawe afite mwe mu mucumira ibintu mu kanwa akicara n'itimu ye bakabigira amakuru rero ngahari nuko umukozi wahawe amanota ari munsi ya 70 yanze kuyasinyira kuko batumvikanaga n'umuyobozi we asaba ko ubuyobozi bubakuriye umurenganura akaba ari we watumye abakozi bo mu buzima batinda guhabwa amafaranga yabo kugeza ubu imyaka ibiri se karushize wenda hari umuntu wayajyanye muri Lambert gatuvuge gutyo muri banki Lambert akaba nyine yatarabona urwo rukaba ari urwitwazo se ko uyu mukozi umwe ari we watumye abandi badahemba nyine rukaba ari urwitwazo rega buri kintu cyose kigira koze imediyate urumva rwaba ari urwitwazo nk'urundi nyine urwitwazo urwo ni urwitwazo iyi nkuru uko muyivuga ni agahinda ariko birababaje bayidabwe shadadi ngo ntabwo bari kukubona uyu muto ku rwego rw'aho batari kukubona simbizi kumuhanga wenda kunyumva byo ndasa kunsigaye nsakuza tukirahe muhanga tukirahe muhanga arashinja umukire kumuhohotera bikamuviramo kuvunika ndabona ari umufana wa Rayo yambaye jezi ya Rayo rwose hakuva yanayitwikirije iyindi
So ukajyambara fana Leo. Ko ntaramubona muri uno mwambaro. Tewo. Yego. Bizimana Leo. Utuye mu mudugudu wa Nyarucyamwe, Nyarucyamwe ya kabiri. Muhanga wa mugabo w'amabuye agaciro ngo bagiye ngo kugira bagatema imbwa ye. Babantu nzego zarabafashe. Nzego zarabafashe. N'umuntu ngo ari watwitse rya shyamba rya Nyungwe nabwo inzego ngo zaramucakiye. Uriya we zaramucakiye nyuma y'iminsi mike yaho. Hari n'undi rero ngo bazinzi niba ko kuri ariwe wari ritwitse ngo mugiye we ngo bazimwe. Bamusanganye ibikoresho bigira bite? None se ubundi bivuga ngo yatewe nuko ngo yaragiye gukongeza urumogi. Urumva bararumusanganye. Iyo urumogi rwa rwihoreye bagusanganye kibiriti. Ahantu harimo harashi n'amaburi y'urumogi. Oya maburi yareke yihoreye iyo nindi kese bagusanganye kibiriti kandi turimo turazimya. Ngaho. Kibiriti. Ubwo ari cyo ni cyambere kitavuze bagusanganye kibiriti ne bagusanganye n'indi mpamvu yatuma ukongeza niba ari byo si wowe wenyine hashobora kugira n'undi uritwiye. None se ni cyo kintu cyambere gisuruse y'umuriro ya mbere ni iyihe mu Rwanda? Uko bimeze ni kibiriti. Bakigusanganye rero ahantu ari mu mpamvu ntabwo. Niba abatare wo hatwitse. Nyine kugusangana kibiriti bakagusangana n'urugero nitabi. Bita bivuga ko ufite kibiriti ariko wari ufite n'indi mpamvu yatuma ukongeza. Okay. Ushobora no gukongeza ku bw'imigambi kuko hari ahantu hari abantu bajya gutegamo intuze imizinga ifumba ujyana ifumba nayo ngo yashobora kuba ya noneho agashaka gutwika gakeya kugira ngo inzuki zigende agashiduka nyine nyungwe hari agasheshe kamanutse kakayitwika cyane rwose kandi rero ntabwo hari ashyamba ririvierije vierije no kuvuga ntabine sa umuntu wari wahingamo se biterwa nabwo n'igice uzarebe igice cyahari ibiti by'ibiterano iyo ujya zabwiye yuhaca nyungwe ari ibiti by'ibiterano se cyazo yose ni kimwe murenge wabwiye hafi wa bose ni ibiti by'ibiterano iyo kubwo babiteye kugira ngo bikibe bino biti bimeze ibiti bimeze bino ibya kimeze bitangwa iki iyo ahantu hose uzabona ibiti by'imibunde turatuntu uhitamo kumva turavugiriza ni babyita konifere zose forego n'umuntu ziri mu bwoko bwa cypress azatundi tuvuga nk'imbo musanga harimo ibyo biti byinshi cyane ngo ni ibiterano harimo igice cy'ibiterano ahantu hose uzabona aho rero kuba hashya biroroshye kuko hasi hari igihe abahashashe ariko none ufatiye neza burahahiye induru zavuga ariko buri ufatiye ntariya mwipindura ntabwo hatwika ngo bikunde hahora n'ubundi hatuza ikibazo cya buriya buntu bukunda no kuvunguka ukajya hasi ahantu usanga ubwinshi bwarumye ku buryo kwakongeza biba byoroshye ko umuriro tugendera hasi uyu mugabo rero Bizimana rero utuye mu mudugudu wa Nyarucyamwe ya kabiri akagari ka Gahogo mu murenge wa Nyamabuye muhawe n'umuri muhanga arashinja umukire kumukubita bikamuviramo kuvunika igufwa uyu mugabo yabwiye ikinyamakuru ku munsi cy'uko mu cyumweru gishize yasanze umuturanyi we bita babona mpoze peperine ya pererine yamusanze mu kabari ke basangira icupa batangira kuganira Bizimana avuga ko muri ibyo biganiro uyu mucuruzi yamusabye ko yashaka amafaranga akamuha igipande kimwe muri ako kabari akodesha akahashyira ibikorwa by'ubucuruzi bibyara inyungu ati zana amafaranga nguhe igice kimwe muri aka kabari kanjye tugabane Bizimana avuga ko yamusabye kuzajyamo amafaranga y'ubukode angana n'ibihumbi ijana na mirongo itanu ku kwezi yavuze ko hari n'abakozi be bamushimiraga ko bakora neza aramutse ashyizeho icyokezo bayamuha uyu yamusobanuriye ko ayo mafaranga atayabona aho kugira ngo amusubize neza aramwadukira arakubita nakubwiye ngo ukodeshe urambwiye uti amafaranga sinayabona ndagukubise ubwo ntihabayeho gucyocyora nababwiye ibintu byo mu majyepfo abari mu kutwikwa inyuma ntabwo dushobora kubura ntabwo umuntu ashobora kubyuka mu gitondo ngo bihuriye n'imiti wenda umunyamakuru abivuze atya yibuze ariko nyirubita ati njye namubwiye ko nzamuha amafaranga ibihumbi ijana aho kunsubiza akanira nkubita urushyi muri nyiramivumbi nitura hasi igufwa riracika urushyi rwo muri nyiramivumbi si ubwo urumva ntabwo avuga ko yagiye akambakamba ahamagara umujyana kwa muganga bahageze muganga basanga igufwa ry'urutugu ryarangije gucika bararisana iryo bararisana bashyiramo n'irindi risimbura babona Moze Peperine ushinjwa guhohotera umuturanyi tumuhamagaye kugira ngo tumve icyo bimuteye gukubita Bizimana ntabwo yitabye telefone Bizimana avuga ko
arimo guterwa ubwoba kuko hari abantu baziwe bagakomanga igipangu agakeka ko arabo uyu mukire yohereje kugira ngo bamugirire nabi. Ukuru Bizimana avuga ko yamaze gutanga ikirego muri RIB akaba ategereje guhabwa ubutabera. Wahimbye indi ngo uyu mugabo Bizimana ari wahimbye indirimbo Isaro ry'Inyanza kuri ubu atunzwe no gucishura mu biraka ahabwa n'abantu bifuza ko abatwara kubera ko afite uruhushya rwo gutwara imodoka. Avuga ko yakuye n'umwana we mu ishuri kugira ngo aze kumurwaza kuko nyina aherutse kwitaba Imana mu minsi mike ishize. Oh, pole sana. Amwe mu baturanyi ba Bizimana bavuga ko mu myaka amazi gahogo nta muntu bagirana ikibazo, ahubwo ari umugabo ukunda guhimba indirimbo zirwanya sida n'izisingiza ikipe ya Rayon Sports gusa. Sinakubwiye ngo numure. Umuyobozi w'akarere ka Muhanga Jacqueline avuga ko bagiye kumusura kugira ngo bumve ikibazo yahuye nacyo. Gusa niba atahatangiye kuzamo ingufu z'abakomeye gutya, akabarimo akantu ko gukomanga ku gipangu i Muhanga, niho twabonye ngo umugabo ngo baje kumureba basanga imbwa bariyo bahohotera amashuri. Uba wamaze kubwira mindset ye ko uri umubyeyi we udakwiye kuba umugabo we. Ukirihira umukobwa ahubwo ngira ngo wamubwiye ko uri umugabo ko ubundi wagakwiye kuba wujuje karite. Ubundi umugabo wawe n'inshingano za kibyara zikora cyangwa se umugore wawe ngo ahitwe Nyamasheke rero mu murenge wa Kagano, akagari ka Ninzu, umudugudu wa Gikuyu, ngo ubukwe burapfuye ngo bwari kuzaba tariki ya 5 z'ukwa 10 2024. Utibwishwa n'iki rero ngo umusore yari hiye umukobwa segonderi arangije bombi baba badaso. Ngo ejo umusore rero yasanze fiance we w'umudaso aryamanye n'undi mudaso nanone. Ngo ubukwe babupfuye buryo. Ariko nanjye nabwica. Nawe ndi uwo mudaso bwapfa da. Iyo usanze fiance we aryamanye n'undi bivuga ko uhita uhagarika ubukwe. Dukora nanoneho. Byose urumva atari. Nono nsanze nanjye baravuga nti iburyo iyo nyohereje kuri tele. Ari ibeta. Nawe mu gitifu. Ikibazo nuko bikunze kugaragara ko akenshi abantu bakunda kugira ibyo bibazo kubera ko nyine umuntu akavuga ngo namuhiriye amashuri ubundi kiba ari ikiguzi. Sinzi niba harabanje kubaho ibiganiro no kugira amasezerano bwabo basinyana ngo ngiye kukurihirira uzambera azamurihirira akagira gute. Bariramutse bagiye mu nzego z'ubuyobozi wenda umwe agiye kwishyuza undi n'undi agiye kugira ate, niba umusore atabirangije atyo ubwo birangiye bityo ndahomba nihomboka. Inzego zabaza ati muzana amasezerano mwagiranye byanditse uko biri kose. Ubwo umusore we yakuyeho yumvise ko ubukwe bupfuye nyine ayo yarishye yapfuye kuko rimwe na rimwe bajya batubwira ngo mu nzego z'imirimo n'ibindi bitandukanye no mu bundi buryo butandukanye ngo amasezerano ashobora kuba verbal cyangwa akaba écrit ngo yanditse, ariko bwajya mu buryo bw'ibimenyetso no gushaka ibyo ushingiraho uvuga no mu nkiko n'iki ari verbal birangira abaye verbal. Nubwo les paroles s'envolent. Nubwo se ubusambanyi ari n'imwe mu mpamvu zituma bemerera abantu gutandukana cyangwa se babaho gatanya, kuko nibyo ko udashobora kubabarira umuntu nkuko nguko niba bari barapanze ubukwe. Urumva ubukwe bwari kuzabatara 5 z'ukwa 10 ahanga bishoboka tujye dufata tujye tuvuga ariko umuntu mu gufiansanya mufite ubukwe ku itariki 5 z'ukwezi kwa 10 tuvuga ibintu twishyure no mu myanya ni itariki 20 na zingana umuntu ashishye ingano n'izo na bara butini za daso se numve njye muri butini za daso niyo uniform niba ari nazo yaba niyo uniform sibyo uniform na jazz yo njye muri botes ujyemo neza ushingemo ibirenge bikube hanyuma ubu ufite nk'umuntu mugiye gufiya mufiansanya itariki z'ubukwe za ni itariki y'ubukwe habura nk'icyumweru kimwe mugiye mu murenge and then ba ugiye wagenya umwifatire atavuga ngo wumvise ibihu umwifatire nyine amajyepfo yawe n'amajyaruguru ukuri wamubwira ngo iki amajyepfo n'amajyaruguru byahuye bigahurira mu ruhango ngewe ushobora ku erega bibaho n'utafashe se bibaho nyine urumva amahirwe wewe wamufashe uyu dasohoye wowe dasohoye wari umuhungu n'ubutafashe suko batabikoze yego uyu mujura rero nuwafashe dasohora munenga dasohora munenga daso ntago munenga ariko ashatse bakicara ku meza y'ibiganiro ibiganiro hagati ya nani hagati ya daso na sheriwe harimo n'undi daso nanone undi daso nyine niwagenda mwibetana kandi wasanga ari uyu mudasoro ujya kurongorwa n'uruhinja ku buryo atazi ko iki kintu gishobora kukwica ubukwe iyo udasoma umukobwa se cyangwa ashobora kuba avuga ati banadufata
urumva niba nadufata tuzahita twigendera. Hari umuntu ushaka gukora ikintu kugira ngo agusembure ufate umwanzuro n'ubundi atabuze undi mwanzuro ari bukora. Ngewe ikintu kibabaje ni uko ubu ngubu butari ubwa mbere ngaho ntabwo bwari ubwa mbere kugeza ku munsi w'uko ntabwo bwari ubwa mbere. Nicyo kibabaje bivuge ngo daso cyangwa yari yatangiye process yayo n'ingiye numva bitanga yo gusezera urumva ngo wanga ngo kurya umwembe ngo ukiri igitumbwe ngo ugasanga ngo abandi ngo barahurishije umunyu urumva nk'uyu mudaso yari umwana mwiza kuri uyu mukobwa avuga ati uyu mukobwa tuzakurana imibonano ari uko twageze mu rugo agaseke kazapfundurwa ntunansure tudakora icyaha kumbe nyamukobwa aca ku ruhande agahura na Habimana daso wundi bakorana ubudahemuka ubudahemuka bwakundaga bwagombaga kuba kubageze bate kubashakanye cyangwa se kubitegura gushakana kuko ni uguhemuka rero. Ese hari urwego umuntu ashobora kukugiriraho neza ku buryo wumva ko neza neza bigutangira neza neza utamuhemukira ushobora no kwijijisha kwijijisha kubera ko hari icyo uteganya kuzuba. Uyu mukobwa akaba yavuze ati umuntu wandihiriye koko niba uyu mukobwa cyangwa se uyu musore yararihiriye umudaso kugira ngo azamujyane ntabwo ari ubwa mbere yari kumva abaye rero yaramurihiriye ibyo bintu rero abasore bakunda kugwa muri uwo mutwe ntabwo ari ubwa mbere yari gusa ntuzi abahemukiwe bari ukarihirira umuntu uzi ngo uzamugira umugore gusa nanone itafari yari yashyize kuri uyu mukobwa narishima kuko ni iterambere ryiza ry'uwo muzabana ariko nanone keri confiance ikihe cyizere wazagira ko ibintu bizaresa ntubikoze bikora nk'uko wabikorera umwana wa rubanda wumva cyane pe utazabyishyuza utagumura abandi basore bafite umutima w'ubugiraneza cyangwa ubu tuvugana hari n'abandi bari gufasha abafiyanse barabafasha rero uyu nguyu muri segonderi wari abari kurira abandi za kaminuza n'amasaza we ntakiri mu ishuri ibintu by'amashuri rero ibintu by'amashuri ntakiri mu ishuri segonderi arahari se ahubwo rekore segonderi do apasi rubanda urubwa ruratubera ayo nguko uko biri kose ntawe narihirira nayo yarihirira ahubwo narenga ayo nakamurihiriye mukayaryohamo oya ahubwo nkavugane rero reka nkwereke ufite nyogokura ni ati rero buri mwaka cyangwa buri kwezi nyogokura wawe nzajya mugurira itungo ariko kumurira asize ingero ntuzumva reka mbanze mbere yuko tujya mu nkuru nyamukuru zacu reka mbanze nakire na Scovia nanjye kuzana ino nkuru ijyanye no gusenya mbona yateje saga yego telefone iri kwakira Scovia cyangwa yamwanze kumuntu iri kumwangara yabaye nka rwa ruzi ngo aye na interineti izo nayisanga cyangwa ni konegisi ndamunyakirire mu gihe ndeba umujyi ureba ikizima ndabona yanze reka yongere agerageze cyangwa yiri sitatingi ubwo reka aze yongere agerageze gatoya sorry yihangane yongere agerageze gatoya hano nari mfite indi nkuru ngo cacingo ariko ejo nabonye hari ikigo cyasubije umunyamakuru mugenzi wacu ikigo kiramusubiza kiti ibyo bintu bari kuvuga si itegeko ngo raporo yo gukuraho urusengero rwitwa Light of Jesus Church urumuri rwa Yesu Kirisitu ruriya nabonye amafoto ejo nta rusengero ko rwari rwiza rwo baruhuye cyane n'ukuntu baruhingaga nari mfite impungenge z'abari kuruhinga ko bishobora kubihinga hejo operasiyo ngo yagenze neza nta muntu wakomeretse ngo operasiyo yo gusenya ubuturo bw'ingoro y'imana operasiyo yo gusenya inzu y'imana ngo yagenze neza ntaro wabikomerekeye wayikomerekeyemo ibaye imana ntayari ihari iyo nzu ariko ishobora kuba yari yarahindutse inzu isanzwe umudugudu wa Cyurusaga Cyurusagara muri Nyarugunga akagari ka Karama mu murenge wa Kanombe muri Nyarugunga umurenge ni wa Kanombe ntabwo ari Nyarugunga ngo none ku itariki 24 z'ukwa 9 2024 kuva ku isaha ya 4 kugeza ku isaha ya 9 za manywa urusengero rwitwa Light of Jesus Church ruherereye mu mudugudu wa Cyurusagara akagari ka Karama rwakuweho 100% kubera kutuzuza ibisabwa igikorwa cyagenze neza
ntawaru ntawakomerekeye rero uzikintu uzikintu ziragwira uzikintu dufite wenda gukura ibintu ese ko umuntu ari rwiza wenda gukura ibintu bitemewe n'amategeko nta kibazo ariko ikibazo turareba tugasanga icyo kintu kitemewe n'amategeko kugikuraho niyo yari solution ya nyuma nge ndibaza ahubwo ese rutabaye bashobora kuba ese nabaza uzare muri comment ziri kuri iyo nkuru niruri muri zazindi zari zemeye ko zugomba ntabyo nabonye simbizi niba nararubonye cyangwa dushobora cyangwa ntarwahani kigari rwae ruri muzigomba reka mbereke sasa bari rusengero ko nabonaga rusa neza ra niba hatemewe gusengera sibyo uburyo banyirarwo nta kindi kintu bari kubasha kuba bakoreramo simbizi kuko urabona kari runini mu hagati ni igihangare kimwe ariko rurubatse abantu bataza kujyaho ni ikintu cy'ikibuti kiraho nta rurubatse rufite imiryango myinshi mbere yo gufata umwanzuro usenya nta kintu kindi cyangwa banyirarwo bari gupropozwa bavuga bati mwakoze gutya na gutya na gutya aho kugira ngo base rega guse urwo rusengero bashobora kuba bararwubatse nk'imyaka ibiri ariko barusenye mu munsi umwe amasaha kuva saa yine kugeza saa cyenda bisobanuye iki turi igihugu kiri mu nzira kiri mu nzira y'iterambere naje kwibaza bishobora kuba rwose rwari mu mwanzuro w'izigomba gusenywa ariko uburyo barusenyamo koko nibwo buryo nyabwo rya kuntu barushyize hasi ntabwo bari guhera hejuru baza bakuraho ibintu byari bifite agaciro urese gusenya si ugusenya yego reka nakire Scovia waramutse neza Scovia waramutse neza mwese yego ufite udukaraza waramutse neza harimo udukaraza cy'amakaraza cyo kiraza kubazwa undi utayishe kirabazwa nde kirabazwa muganga kubera ko nta mahitamo mfite ariko numva bigenda biza wa ok amahire noneho none se uretse mbabaze daso reka tubanze turi umugore wa daso nawe ni umudaso muka daso abantu batatu ni abadaso wowe nibyo bintu bikubiye mu rwego rwa daso umva n'umukobwa yari daso urumva ni daso n'umuka daso n'umucanyuma ni daso n'umwinjira ni daso n'umwinjira ni daso ikintu gihari ahubwo uyu mutipe arebe hari ibintu bijya bikorwa n'abayobozi bamwe ugasanga atereta nk'umukobwa bakorana wenda wafite umugore yamara kumutera inda akamugira inshuti y'uwo bakorana ariko ubwo ngo yamwishyuriye ishuri ni generation ariko nyine nubwo yanze urongorwa na daso ashobora kuzasiza n'urongorwa n'umunyero ibyo bintu uvuze ngo bikunda kuba mu madini no kwa padiri samu rutira iryo jambo umuntu witwa papi yigeze kugereranya umweru n'unigera gutabara harya inkera gutabara nizo kwa ambasaderi ritayadi mugambage ubwo naringize ngo nibabandi irondo ry'umuntu erega jya urivuga mu cyongereza nibwo uhita uryumva neza reserve nibwo utumva uburemere bwa noneho no kugeza ubu ntabwo arongera gukora inkuru zirimo intuza uyu nta nashobora zo kuvangavanga abantu yarasobanukiwe wowe nanjye ndabisobanukiwe mbona wenda hari barabanje ufata fangi rubava umukuraho ranka ibyo abantu barabyakira oya ntabwo nabikoze uracyafi nibuka n'ibindi ariko katurebe ibya none naho ndasowe birumvikana ntabwo kuba noneho umuntu aguca inyuma ariko rero uyu mukobwa nawe n'amatariki y'ubukwe yaraje ushobora kuba yaramubwiye tumva nzakubwira nzagusura pe akaba ariwo munsi wa nyuma uyu mukobwa mu ijambo rimwe indaya y'umwuga porosesi y'isezera cyangwa uyu musore yamukoresheje iri kosa agira ngo amutema kuko wenda yaramwanze we cyangwa yaranze kugira ibyo amuha yamwakaga reka nze mukore operasiyo umuntu wanze se mupanga itariki y'ubukwe yamukoresheje ikosa se yamufatiye ku burinzi yari yarayeho ku kagari umuntu wanze se mushyiraho n'itariki y'ubukwe ahubwo se wamuganira none n'umuntu mukuru umva ikintu gihari umukobwa ni indangare y'umwuga niba ibivugwa byabaye gusambana uyu munsi 27 byabaye ejo
byamenyekanye ejo nabo byamenyekanye katubone ndako yasambanye ku tariki 20 umuntu warushigaje iminsi 15 ngo arongorwe ko yaragiye kurongorwa ubusa umenyerewe ngo gusezerana yashyuhagujwe kubera iki yari deni yari afite uriya mudaso wundi uvuga ati mva narakwemereye pe nzakubwira none se ubundi bwari ubwa mbere buriya ntago bikunda ubwo se iyo reka akazakomeza amuha yararunguwe ko n'ubundi aribwo noneho yari kuba nta kizi bite nibwo yari kuba teka urugo akanza n'ubundi ko bakoranaga ko ntacyari kuba cyavuyeho ko daso mutoya bari bujye bamupanga uburinzi bw'ijoro yagamera nka wa mu gitifu rega simba beshye buri mwaka havuka ni ba Dawidi harya abahari agahita ko agahita yohereza uriya mu mirongo ya mbere y'urugamba yamushyira mu mirongo ya mbere y'urugamba rwose abo ni bakuru baraza kwigira inama bahitemo ku buryo umusore yababarira umukobwa ubukwe bugakomeza umutindi w'umukobwa wamushyira mu nzu ukajya umwihuka ukamushobora nyamara hari igihe umuntu aba yakoze ikintu kimwe kandi igikomere yazajya agera ikindi gihe akavuga ati si n'ubundi ni hahandi n'ubundi ndabikora si ubundi ngo uzashime reka twigire ku zindi nkuru naho abo baganga ariko n'abaganga b'imuhanga Kabgayi na Nyabikenke ubundi se usibye ab'Kabgayi murimo muvuga so bonasi zarabuze mu turere twinshi kandi twari kumwe muri paka batubwira ngo bayitange iyo basaguye ubwo basike rero nibihangane basike icyo bivuze ni iki nuvuga ngo nta muntu utazi ko icyo kibazo gihari ngewe iyo nakoze inkuru ikaba yarangiye ibisigaye ntabwo ari ibyanjye ibisigaye ni iby'abashinzwe gukemura ibibazo niba kuri bo babona abaturage ikibazo bafite mu byo bafite bagomba kwemera ko icyo kibazo kibana n'abaturage bayoboye ubwo ni uko kuko hari ikintu uvuga ugahera ku wa mbere ugasubiramo bajyaho bakazagira ngo baguhaho pasenteji bakajya bafitemo izindi nyungu hari bikaba paso naho kuba akazi wayute naho abarimu abahanzi bo nuko batazi kuririmba bakabaririmba indirimbo y'amagoro ese mwarimu wahuye n'uruva gusenya umukobwa akamwizirikaho uramugiriye inama sikove wewe uretse gatunga ari umusore se cyangwa ari umugabo ni umusore yiziritsweho n'umukobwa ati bamenyanye bati bamuhaye pasi kuko umusore yabanaga n'undi musaza w'umukobwa uwo mu bana rero nyine burya bari inshuti yawe ahubwo atariko burya mfite sisita ni akanyasito amuha pasi yamushikiwe mfite umusore aratereta arahubwo atariko burya wazanansura dore umusaza we ntazaba ahari umukobwa araza ku munsi wa mbere akihagera ba niba yaraje nawe ubushyuhe buri hejuru barasambanye bararyamanye ubushake ku munsi wa kabiri agarutse umusore aramubwira se ntabwo utaha ntabwo ntaha bukeye umusore ati nyamara wataha ati ntabwo ntaha nzataha ejo ku munsi wa kabiri ati wataha ntoya ariko burya narongowe umusaza we yarataraza ubwo umusaza we ntibakibana reka twumva rumwe wese we muhanzi twagiye iki yambabaje nuko ntahise mbikiri iwacu yanze gutaha mu gihe ngo bajya banumva yiririmbisha ngo ndabigira nte ko yanze gutaha si yo birahuhira bidahura si yo wa musore aririmba se si ko umusore warimo aririmba ngo cyamubabaje nuko atari yabibwiye iwabo yewe ari urungure ndumva ihuye nta indi yakamisha ahubwo ivuga ngo nanakwimanika nzakwizirikaho se hari n'indi yitwa nzakwizirikaho harimo ibintu bibiri urumva umukobwa we arafata arabyita kurongorwa ariko nta kurongorwa kwaba yabaye kuryamana hari umukobwa guhondera umwege namwumva umwumvise ute tubwire icyo umwumva
turaje turaryamanye urongera urantumije n'ishuro turaryamanye bibaye kanga ubunanteye ubundi niki udashaka niki ugiye gushaka kindi ntafite kundi mugore kundi mugore uretse mubaze ubanza usubire mu nteruro zawe turaryamanye wumvisha amubwira ngo muryamye turaryamanye ne kubwumvikana bwa twese none se niba wumvise rwose bimeze sa urongera namamagaye uriyongeje turongeye turongeye unanteye inda hagi ugurashaka ko njya hehe icyo ndimo mvuga ndivutse mu hagatanga urajyanga izerere urajyanga igirite umvira icyo ndimo mubwira icyabaye habayeho kuryamana yego habaho gukora imibonano mpuza bitsina yego kurongorwa rero no kurongora ntabwo ari ibintu bikorwa bishingiye ku bushyuhe bw'igipimo cy'umubiri niba baryamanaga baryamanaga ndagira ngo wumve ko ntabwo yamuryamagaho yego bombi bumvikanaga kuryamana rimwe kabiri gatatu niba yanamuteye inda bishingiye ku bujiji bw'uwayiteye n'uwayitewe ibyo bagira ubundi buryo babikemura bombi bakwiye kwirengera uko umwana abaho ariko kuvuga ngo ndaza kuhaba ku gahato none se niwo mutipe akodesha geto nabyuka agafata ibikapu by'akagenda yanagiye ahubwo ngo yanagiye ahubwo aka ari umwarimu ari kuvuga ati nza hakorera ariko urumva kwimuka wiyimutse yamutegera ku ishuri ko atari busiba akazi none se ko atari mineri ngo baramutegeka kubana nawe ku gahato niyo yamubona ngafite amakuru ko ahakora hari umwarimu yahateye inda naho ukana umwarimu kazi nawe arashaka kuza muri urwo rugo akabana n'umusore niba ari wakunda undi yamutumaga hamwanze yamutumaga ashaka igitsina kandi yarakizanaga yego yego nibyo yashakaga igitsina kinzanira akakiza bihuza ndetse wababwiye ko imibonano mpuzabitsina bihwanye n'urukundo bihwanye n'irari n'ubushake noneho noneho byarari n'ubushake bigakomoka mu rukundo rushobora gutuma uvuga uti irari mfitiye uyu muntu numva ritashira reka ngumane nawe ariko uyu musore umuriro yacanye na wote ariko se hari nigeze ko ndamuvuga muri iyi nkuru uretse mubaze namujyana ku murenge akamurera wati wateye inda sikoviyo wenda uwo mukobwa niba ariko yitwa ati nta kibazo narayimuteye ati narayimuteye none uzamufasha ute ati namara kwikingiza ndamugura mituweli yagenda bamusuzume ibice bisi mbese nzajya amuha igihumbi kugira ngo ategeho n'akagare namara kubyara ku mushahara nzajya amuharasa ibihumbi cumi na bitanu kuko nanjye mfite umuryango ubwo aferi ntiyarangiye arashaka miliyoni ebyiri rero arashaka ebyiri ngo ibyo kumubaranga ibihumbi cumi nk'indaya ngo ntaya kakira iminsi umunani none wimaze kuba cumi n'itatu indaya se ni he yararaga kwa se cyangwa kwa nyina cyangwa mu rugo rwe indaya zombi zahuye ubwo imwe yarushije indi ubwenge indya ryahuye n'indyamirizi indyaryimbwa n'indyamirizi uwo mukobwa umuza amubwira atajye gushaka uturimo tw'amaboko azarira uwo mwana uyu ngasanzwe ari n'umucuruzi rwose acuruza ibintu bitandukanye birimo n'akabari amafaranga aranayo afite ntabwo ari gusaba ikintu iki kumushukisha uduhumbi mirongo inani ngo niyo basi namuhe miliyoni ebyiri ubundi se icyemezo ko iyo ndatwita ari uwo musore ni iki nacyo ni ikibazo kuko uno musore ntabwo bazanye mu by'inda sinzi aho yahera yihakana mbese umukobwa waje bwa mbere bagahita bagira ubwo ni iki ko ntahandi batari baragize ni ukwirengera nyine ntiyabigizemo uruhare wisha icya mbere umusore ntahakane ko atateye inda yego ariko nanone ntabyemere kuko uwo mwana ntaravuka navuka bazamenya se w'umwana ashobora kuvuka basamatwe niyo yaranaje aje kumwegekaho inda kuko yaraje uje kuyimupasa indi yarayitewe n'umusindi mukabana akavuga ati munyago sinabona uko mwita we none umusore nawe akaba azi ngo yabonye umuntu umuha byoroshye harimo n'abacu nabo rwose cyane ko yaje ku munsi wa mbere bikaba birarangiye umuntu wahuye bwa mbere akamuha se urumva atari umunyabuntu wo gacuho ntanihagarareho na gake byibura mubwira atereka sinkwimye ariko ubutaha
muza ni burunzi na muve muri iyo ni musaza atazumva byo nabaza tinde cyaga yego